Kacu kumva umunsi bakise ngo iki? Diablo. Barakwereka Scott Adkins. Where's the money? Amafaranga gari hehe? Think so. Ati amafaranga ntaho ntekerezaga ko bapfaga kugabona gutyo gusa. Igu Boots Down, Grindstone Entertainment Group bakakuzaniye. Hey! Hola, papi. Barakwereka imodoka iva mu gipangu, imipango ya danger. Aha turi ni Bogota, Colombia. Abatahazi niho narindi ca gihe bababwira ngo nta mari. Televiziyo ha Boots Down. Umukobwa yavuye mu modoka yirukanka. Reka turebe uraja he. Ngwino mu modoka tugendesha, ibindi uzabimenya. Barakwereka umugabo hano afite ibikovu n'ishano n'ibyatsi. Hey! Speak. Ninde wari uzi ko imbunda bazibazaga? Ninde? Dore inyogoshi. Rap this morning.